Bura bitewe n'uko hashize igihe kinini, ariko umusore akavuga atabona abatarigeze bababazwa. Episode ni 1, Lawrence Lawyer Rocky niwe uri kumva kirabiranya. Yeah. Cyangwa se byose. Njye nitwa na mudasobwa wa nta mpaka, hey, ndetse nitwa na kampara. 처음인데요. Ari kumwe na Rwadi Yazadi, ati ntabwo nigeze mbona igihu nk'iki ngiki. Neza neza ameze nk'uri kumva ndi mu ijoro. Ni rwa rugoryi bari mu gihu, ni mu rukerera, bari kwerekera, bari mu nzira bacaho. 어머니가 떠난 후 Mama wanjye ubwo yagendaga, 시간은 정 igihe cyasaye nk'igihagaze kuri njye. Niwa musore utwo tubwira bivuze ngo mama we ntabwo babana, ashobora kuba yarapfuye. Ati mama wanjye ubwo yacagaho, 단디 들어라. Umwana yatangiye kwibuka amagambo mama we akiri muto ari kumubwira, ati mwana wanjye, ntuzagaruke muri kano gace bita Gisongo. None umwana.